Muri iki gihe ni ukubamagana hakiri. Ni ukuryama. Chérie, ndagukunda cyane binteye iseseme. Seseme ni iki? Chérie, ni akantu mbacikijemo rwose, mbanyujijemo, nako nta kantu kaba kanyuze. Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya? Amakuru gusa nawe ngukumbuye. Nari ngukumbuye, iminsi yari ibaye myinshi. Cyane nizere ko ndi mu bakeye kandi zibyibushye. Chérie, tuve mu muhanda tube turebye ahantu tuba twicaye. Twicaye. Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya? Mbega, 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 mbega we! Umusaza se bigenze? Yego, yego, yego cyane, yego cyane. Mfite n'ikofi, mfite imodoka, rutamiza bigwidere cyane. Nanjye uwo munsi ugomba kurara numve cyane abana bandushije kuri ndagahambisamo ngo bajya mu cyumba. Ye baba we, ikagenda, ikagenda. Yabura aho umubyeyi. Cyane. Ikihe kibazo? Mwana wanjye we, eba nakwishimiye. Mbega, mbega umwana we, mbega iby'abana bandushije we! Ese muze kutambwira ikibazo ufite, ahubwo ugakomeza kunkorakora bite? Bana n'ibiraya hano. Have muze, mbwira ikibazo nawe mfite uwo ndi Mwana kuganira. wanjye, nkemurira ikibazo aho nyine, aho hasi y'umukandara. Bana n'ibiraya hano. Isoni, ndabona umwana mwanyegeye isoni ugira zo kuvuga ibyo bintu. Mwana wiceceka, urabirisha abana bawe bita ngo ni amafaranga. Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya? Yewe mwana Njyewe wanjye, rwose ndebera ma mu ikoti. Ntabwo nakuteza umusaza umeze gutya. Mwana wanjye, nkemurira ikibazo rwose. Ego, kuramenye ntiwambara ubucuruzi. Ubanze nkwereke nawe ahantu tubika. Jesus is Lord. Mwana wanjye, si reka tugende umusaza banyafite. Aye mi tèmi bá mi. Rwose kugeza ari imbere. Bana n'ibiraya hano. Umusaza ko yafite mbega! Fasha sha, fasha. Ariko ndakugeza ari imbere. Kara ni akabwa, ndakazi kara, nta n'indi ukagira, wowe kihoresha akigenesha. Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya? Ko afite inzu. Ni akabwa sha, ni akabwa. Jya ukunda abasaza bafite ifaranga sha. Kubwira ngo ni umumotari, igihe mfite abazungu hanze sha. Akera agahombi sha, urategereje akamoto sha. Aya ngaya se muze, urabona yaganyweye byibura yipfa kumbona kanga. Aya ngaya se shaho. Bana n'ibiraya hano. Akira sha. Ngo reka tungwerekeze tumugeze ari imbere muze. Bana n'ibiraya hano. Gasha. Ndetse muze afite telefone. Ndagushyira kuri momo igihe nta n'ubwo nyine gafunga. Zana nimero yawe basize nguhamagara ningira n'akabazo gato. Bana n'ibiraya hano. Ndayigwa, ndayigwa, ndayigwa. Ariko nawe tugende ubanze nkemurire, nkemurire, nkemurire sha. Oya, winyegere. Nkemurire. Jesus is Lord. Nake, nake. Ngo tugende. Mbega umusaza, mbega umusaza! Abasaza b'iki gihe nibyo biriya bintu basigaye badukora biriya. Jesus is Lord. Dusigarana abagore, ngo tuzajye dutwara abagore. Mbaye ngiyerekana. Bisigaye biryoshye bi. Jesus is Lord. Ibintu byari bisawa. Yeah! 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 Kiriya gisaza gifite amajini. Bana n'ibiraya hano. Gifite amajini ya muko. Bagiye koko. Nagiye. Yesu. Wagira vuba. Umwana bato baratamida ibintu ari sawa. Niko se karaga ni akabwa, ni akabwa. Ukuri kw'Imana kabura kari agaserese twavukiye rimwe. Ewana, ndaguhereje amahane amafaranga nyine. Yesu. Jesus is Lord. Yeah! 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 Oya, ndagwa. Yesu. No kurema tugende we. Mumbes. Twaraburanye. Ibintu ni ntabwo nanjye nari nkukumbuye. Ariko ntacyo, ntacyo. Bana n'ibiraya hano. Bana n'ibiraya hano. Ndabizi ko ari agasore nakabwa abantu. Bana n'ibiraya hano. Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya? Ntareja ntiyafite. Kinyihera inote. Mumbes. Ari agasore nakabwa sha. Mwese muze. Ntibasigare aho ngaho. Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya? Urashaka uyu se cyangwa wundi? Uyu nguyu. Bana n'ibiraya hano. Bakinana Yesu. Genda wa gisaza, gisaza. Jesus is Lord. Ubu mbuze amafaranga afite sha. Bana n'ibiraya hano. Yesu. Jesus is Lord. Iki gisaza kirya abana, ibigabo by'iki gihe sinzi ukuntu bimeze. Manywa comedy, manywa comedy black, manywa black side, manywa comedy na video zacu zose. Turabakunda cyane. Subscribe, nkunda cyane cyane, turabakunda cyane. Manywa comedy, turi abanyu, muri abacu. Kwiza manywa comedy, songa mbere, songa mbere sana cyane. Biomedia TV imbere cyane.